amafaranga. Ngo hari video imwe nigeze kureba yawe, mbona uri kuvuga ngo ibintu byo gukontorora amafaranga, ngo n'ibintu byo kumanaginga amafaranga. Arambaza ngo: "None se uratubwira kumanaginga amafaranga, turamanaginga amafaranga tudafite?" Ndangije, uzi ikintu namushubije? Naramushubije uti: "Ok, utubwo mbajije ako kantu, reka nkakubwire hanyuma nikomereze." Kumanaginga amafaranga no gukontorora amafaranga, ntabwo ikibazo ari uko utayafite, ahubwo ikibazo ntabwo ubizi ko uyafite. Niba ushaka kumenya ko ubizi ko ufite amafaranga, ngiye kuguhereza homework. Fata urupapuro rwawe cyangwa ufate agenda yawe cyangwa niba ari ikaye yawe, uhere uyu munsi wandika buri faranga ryose usohoye mu ntoki zawe. Urugero, ufashe moto, wishyuye akantu, ugiye hanze, urishyuye, ukoze akanaka, urishyuye. Ayo mafaranga yose uyandike, uvuge uti: "Nkoze iki, nanzara, nkoze iki, nanzara." Hanyuma ukwezi nigushira cyangwa se icyumweru, ubare buri cyumweru. Icyumweru nigishira, ubare total y'amafaranga yose yakunyuze mu ntoki ari wowe uyishyuye. Total izakwereka, ayo ngayo niyo mafaranga ufite. Bivuze iki? Bivuze ngo iyo méthode tuyita tracking your money. Mbere y'uko umanaginga amafaranga, dukoresha ni step eshatu za success.